guys bimeze bite iyo muherereye mu ntara nizere ko bimeze neza reka twagaruke ku nkuru ya Miss Muheto muramuzi ni Miss wagiye ahubwo za abanyarwanda benshi ndetse ni Miss abantu benshi bagiye bishimira mu buryo umwe cyangwa se n'ubundi dore ko ari Miss navuga nkaho wabaye iherezo rya Miss Rwanda dore ko yabaye Miss mu mwaka 2022 ariko kuva icyo gihe nta Miss Rwanda irongera kubaho cyangwa se ibihe byo gutora banyampinga ntibyongeye kubaho ari inkuru ziri kugenda zimuvugaho zitane nziza naje ngo tuziganireho ndetse tunazigaruka hano kuri hakika imbe tugiye kubana muri iki kiganiro ni Mr. Hit cyangwa se Mr. Tichampero aka Take Him Changer reka nze ariko niba utarakora subscribe kuri subscribe ufungure notification tujye tubana mu biganiro nk'ibi ndetse bya buri munsi tudatinze ndagira ngo twifashishe bimwe mu bitangazamakuru bigiye bikomeye byagiye byandika inkuru y'akababaro y'uyu mu minsi ndetse rwose abantu benshi bamukundaga abantu benshi bari bakivuga ko ari Miss w'u Rwanda nk'uko bakunze kugenda babimuhimba Miss Muheto nyuma y'uko hari ibiri kugenda bivugwaho ko yaba yarasinze akagonga cyangwa se akangiza umukindo nk'uko bari kugenda babivuga ndetse akagonga n'ipoto y'amashanyarazi turabikesha byose televiziyo ikora ku mwango wa YouTube ndetse yitwa Isaniro Impaya niyo yanditse iyi nkuru rwose mu rukerera rwo kuri uyu wa 23 ukwezi kwa 10 rwose niho batangaje iyi nkuru bagira bati Miss Muheto cyangwa se Miss Rwanda 2022 yaje gukora impanuka none ubu ngo ari mu maboko ataraye ni ibintu abantu benshi bakomeje kugenda bagarukaho ndetse nabonye kuri Twitter batangiye no kwandikira ribu ariko nanone si ubwa mbere cyane cyane ko yigeze no kongera gufatirwa muri iki cyaha ngo yanyoye rwose ku kayoga aza kugenda ateza ambutiyaje mu muhanda none no kuri iyi nshuro nabwo byongeye gutezamo wakwibaza uti ese ni iyihe mpamvu ese nuko akunda gusoma ku kayoga cyangwa se ni ibintu byo mu muryango dore ko na za karande ziba zirimo zigiye zitandukanye ariko bigenda bivuga nanone ko Miss Muheto yihanangirijwe kuva kera agenda abuzwa kuba yafata ku biyobyabwenge ndetse no kubisindisha kuko bigenda bimubuza kuba yatwara neza ndetse akanubahiriza amategeko y'umuhanda nk'uko aba abisabwa ariko ntago byagiye bijya mu bikorwa ndetse ngo byubahirizwe ibi biramutse ari ukuri yaba ari inshuro ya kabiri abifatiwemo cyangwa se yaba ari inshuro ya kabiri Miss Muheto abigiyemo ndetse rwose bishobora no kuba byamuteza n'ingaruka zitari nziza reka twizere ko ari amakuru y'ibihuha atari ukuri bityo Miss Muheto tumwifurize kuba rwose niba ari no kuri ribu yavayo amahoro ariko ari umukobwa w'abanyarwanda se abanyarwanda baramukunda kandi baramwapreciatinga cyane cyane ndetse cyane n'umukobwa w'abanyarwanda reka nsoreza iki kiganiro ni amakuru aba ari kugenda acaracana ku mbuga nkoranyambaga ndetse no muri entertainment muri rusange naho nta handi wayakura uretse hano kuri hakika impaya ndetse nanjye Mr. Hit reka mbe mbareke ahangaha